Ah, aze hamwe nta nubwo ndi buzasi ubundi ibintu by'Imana arahereye. Ah. Allô? Ah. Mukararabya. Nabyaye masa byarimye. Ntago mwamubwira ko ubona jyewe Kigali ifite amafaranga, ko Kigali ifite amafaranga. Nzabaha n'andi mugure n'inkwavu to. Amakuru muvandi? Bisaba. Ubu ndimo nakureba nkabona usa n'umwana w'iwacu. Nuko no. Urimo Wantaye. urasa n'abantu bo kwa Nkurikinka hepfo y'Umukoro. Nuko. Amakuru? Amakuru ni meza, none se? Aha na Hariya papa bamwita nderanyibutse. Papa yitwaga Robert ese? Oh. Ndamwibutse, sijya kubeshya, do yari ibyaye. None se aha na Njye ni turi muri Kigali. Muri Kigali? Niho mba. Tuye muri Kigali se no? Muri zino karitsiye. Aha naha ngaha turi muri Kigali. Hariya ku cya gipangu cy'amabati y'umutuku niho mba. Ruguru hariya? Yego. Aha nahe se muvandi? Amafaranga yanjye bayatwaye n'ubu bananyiruka, mvuye kwisoma hirya hano munsi ku Kivoka, hepfo hano ku Kivoka niho mvuye kurisoma. Ese wamfashe iki kuri umwana w'iwacu? Wamfashe iki nkabona akazi? Ziriya nzoga ni nambi, zica ubwonko bw'umuntu, kandi nta cyiza cy'umuntu, nta cyiza cya ziriya nzoga, ziraguhinda. Yumvira ngo uratangiye inzoga se, kuba nazinyweye se birakora? Yaziguza yanjye we, ntangira akazi nk'umwana w'iwacu, ndebe ko nanjye nazabona agatike. None se ko ari ahantu ni kure, ntabwo wari ubizi? Oh, muvandi, telefone yanjye yanazimye, wanize yaba ifite amayinite? Iyanjye se? Amayinite ndayafite, akira. Ko ngiye kukurangira akazi, ufite irangamuntu? Nta muntu se, indangamuntu ndayifite, uko se ndayifite indangamuntu. Ubundi ko kiriya iki serivisi rero sinzi ari biki, indangamuntu yo ntayibonye ngiye. Akazi ndagakora se, ubundi babibaga make ko nakibona ka menshi.